Yesu ati mukunde, mugereke mukunda abantu, mukunde bose, ariko mukunda n'abanzi. Biragoye, turarivugirisha, ariko gukunda umuntu uzi ko azakugirira nabi biroroshye ntabwo biragoye. Tudafite umwuka wera ntabwo twabyishoboza. Yesu yarabishoboye, yabanye na Yuda, ari umwe mu bantu bacunga amafaranga, ariko ntabure w'itsiri uriya ko ntabure abakomeye babana imyaka 3. Yesu yari azi ko Yuda azamugambanira, Yuda azamwicisha musubize. Yego nabahuri ko mudasubiza. Yarabizi ntabwo yarabizi, yarabizi imyaka 3. Tekereza uwagwe imyaka 3 uzi ko Anthony azakugambanira ugapfa 2028. Uwo muntu wamugera ko ntabwo w'itorero ryawe wamwiyegereza ukamufata nk'uko Yesu amufata, wamuhunga ukavuga uti ntibishoboka, nzemera ntungere no mu kindi gihugu kugira ngo uyu muntu atazabona. Ariko Yesu yarabizi, kandi ntacyo washinja Yesu, nta n'icyo atakoreye mbe Yuda. Urwo nirwo rukundo rero Yesu atubwira, nirwo rukundo ijambo ry'Imana atubwira ngo mukunde abantu bose, mukunde abo bakunda, ariko mukunde n'abagira gute, ababanga. Munyemerere tuvuge ngo amen. Munyemerere tuvuge ngo amen. Haleluya. Shimye Imana kubw'uyu mwanya, shimye Imana kubwanyu, shimye Imana ko turimo turangiza umwaka wa 2026. Reka dukomere Imana amashyi menshi cyane. Ntabwo byari byoroshye uyu mwaka turangije, wadutwaye inshuti n'abavandimwe, udutwara intwari, udutwara abari bakomeye, udutwara abo twavukanaga nabo, udutwara abo twasenganaga, ariko mwarasigaye turasigara. Ntabwo ari uko twari beza, nta nubwo ari uko twari tukiranuka kubarusha, ahubwo hari icyo Imana yagusigarije. Bwira mugenzi wawe ngo iyo hatari urukundo rw'Imana ntabwo tuba tukiriho. Amen. Ni kubwo urukundo rw'iki? Abaririmbyi jya bakunda mujya muririmba ngo kubera Imana, kubera Imana, kubera Imana, badutega tugira gute simbuka. Kubera iki? Ana kubera Imana, kubera Imana, kubera Imana, dukomere Imana bashimishe. Ku mazina nitwa Pastor Anthony Bimenyimana, abandi umukozi w'Imana, abandi umukristo musangiye ukwizera. Tukaba rero tubahaye ikaze uyu munsi. Umuyobozi yabivuzeho, mufite amahirwe ko urusengero rwanyu rufunguye, abandi badafite insengero zifunguye. Tumaze kubimenyera, natwe uyu mwanya ubwo turi kumwe, reka dusangire nabo tutari kumwe nabo, baba hirya no hino. Reka tuvuge ngo amen. Dufite abadukurikiye rero bagera ku 4,000, urumva ko nabo twifuza gusangira nabo ijambo ry'uyu munsi. Reka tuvuge ngo amen. Muzamure ibiganza tuvuge ngo amen. Yaraturinze kandi iradushoboje. Reka duhagurukire hamwe, dufatanye isengesho. Twese duhagurutse dufatanye isengesho. Munyemerere nakire Yesu ejo naraze adushyire imbere y'Imana. Dufatanye isengesho mbere yuko twakwinjira mu ijambo ry'Imana. Mana, turagushimye, turaguhimbaje, turagushimira ineza yawe n'umugambi mwiza kuri twe. Izina ryawe cyubahiro. Waturaritse mwami, abagabo n'abagore, abasore n'abakobwa, urarika n'abana batoya, kugira ngo tuze twumve ijambo ryawe. Mukozi wawe ndagushyira mu mavuta yawe,
ubwo agiye kuvuga ijambo ryawe umushire mwami ijambo mu kanwa ke kugira ngo abwire ubwoko bwawe. Agiye kubabwira turi mu gihe kibi, hirya no hino hari intambara, hirya no hino abantu barushe, hirya no hino abantu baremerewe. Nyakubahwa Imana bashaka igisubizo, kandi igisubizo ntari twakibona ni mu ijambo ryawe. Nasengeye imitima igiye kumvira ijambo kugira ngo yuruke nka Zakayo, mwami ice bugufi kugira ngo mwami wumve ijambo ryawe ribakomeza. Ubwo turi mu minsi mikuru ya Noheli n'ubunane ifunguye umwaka, turishira muri asiranse yawe na Mwuka w'Imana gaze kandi ategeke. Reka mwami natwe uduhe amatwi yo kumva n'amaso yo kureba kugira ngo twumve ico wamudutumyeho. Duciye bugufi kugira ngo ijambo ryawe rishirwe hejuru, bisabye nizeye mu izina rya Yesu, amen. Reka tuvuge amen. Twifuza abafashwa atari uko bameze nk'abacagenzwe kuri ku muriro, ahubwo dufashwe ku Mwuka Wera tugezemo. Haleluya. Iyo Mwuka Wera ageze muri buri wese akagera ku muntu, afashwa atari uko bamanjije bakoresha imbaraga nyinshi. Abafite Bibiliya mufungure Bibiliya zanyu, tugiye gusoma ijambo ry'Imana ryanditswe mu butumwa bwiza ko bwanditswe na Yohana ibice 3:16 turageza ku 17. Ubutumwa bwiza ko bwanditswe na Yohana ibice 3:16 turageza ku 17. Reka dusome izina rya Yesu Kristo. Kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, yatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Kuko Imana itatumye umwana wayo mu isi gucira abari mu isi ho iteka, ahubwo yabikoreye kugira ngo abari mu isi bakizwe nawe. Reka tuvuge ngo amen. Ijambo ry'umunsi tugiye kuganira ni urukundo ruzima, urukundo rudasanzwe, urukundo rw'Imana. Turi mu minsi yitegura Noheli, aho twizihiza ivuka rya Yesu. Iki cyumweru tumaze iminsi twiga inyigisho zo kuvuka kwa Yesu, twiga umugambi ukomeye cyane w'Imana kugira ngo Yesu azavukire muri iyi si. Twasanze igikomeye kirimo ari urukundo rwize gute rukomeye cyane, urukundo rw'iki rw'Imana. Tugiye kugana ku ijambo rivuga ngo urukundo ruzima, urukundo rudasanzwe, urukundo rukomeye cyane. Abarinda byabo ngo mbese urukundo baruraheshye. Abantu benshi bararuririmba ariko ntabwo bageze bafite. Uzatangara n'ura n'abantu benshi bakakubwira ngo ndagukunda, turagukunda, ariko ku munota wa nyuma ugasanga nta rukundo bigeze bageze bakwereka. Uyu munsi Imana yanyemereye, yashyize ku mutima ko tuganira kuri iri jambo. Birashoboka ko atari ubwa mbere waryumva, birashoboka ko atari ubwa mbere narivuga, ariko uyu munsi Mwuka w'Imana yamumanze ku mutima ngo tuganire ku jambo ryitwa urukundo mbere y'uko turangiza umwaka, mbere y'uko dutangira uwundi. Umwaka urashize, wabyitwaye gute? Uwundi uraje, twifuza kubyitwaramo gute? Abashakashatsi benshi bavuze ijambo bita urukundo, abahanga bavuze urukundo, na Bibiliya yavuze urukundo. Muri Bibiliya iri jambo ririmo inshuro zirenze 575, mu mirongo irenze 226 yose ivuga ijambo urukundo. Mu ndimi za mbere zanditswe mu Bibiliya harimo Ikigiriki, hari indimi eshatu Bibiliya yakunze kwigaragazamo bwa mbere: Ikigiriki, Igiheburayo n'Icyaramike. Ikigiriki barisobanura neza, bagasobanura ijambo urukundo mu magambo 4. Ndashaka gusobanura ijambo rya mbere mu Kigiriki, baryita ijambo bita strogos. Musubiremo ngo strogos. Strogos, abandi bakavuga ngo ni storage. Iri ni ijambo mu Cyongereza ngo ni family love, urukundo rw'umuryango. Ushobora gukunda papa wawe, ugakunda mama wawe, ugakunda nyogokuru wawe, ugakunda nyogosenge wawe, ugakunda bashiki bawe, ugakunda basaza bawe, ugakunda abana
nini na mu kigero cya strogos urunarurusha tujya tubona twatangiye kubyumva ku maradiyo. Mwari mwumva ababyeyi bica abana babo? Mwigeze mwumva? Mujye mwikiriza ariko mwumvisha ababyeyi bica abana babo? Murakoze. Mwumvisha ababyeyi abana bica ababyeyi babo? Mwumvisha abagabo bica abagore babo? Mwumvishije abantu bica abo bavukana? Urugero rukarangira. Niko mwisi imeze. Abahanga bongera bavuga irindi jambo riri mu Kigiriki bita eros. Baryita eros. Mu Cyongereza bita sexual. Ni urukundo rushingiye ku gitsina, ku mibonano mpuzabitsina. Ujya kubona ukabona umuntu ataye urugo rwe agiye gusenya urwa mugenzi we, kandi agera kubona I love you, ndagukunda, je t'aime. Ariko yo bihindutse akubwira ngo sinigeze ngira gute. Ninde bafatira yakavuga ngo reka twibanire burundu. Buri wese agera akicuza. Abasore n'inkumi barahura akakubwira ati ndagukunda, ariko bari kureba icyo ashaka. Iyo abantu bamaze gusambana bagize gute? Birangiye. Urukundo rushingiye ku gusambana urwo rurangira gato. Ukibaza, dufite abantu benshi bari kurira, dufite abantu benshi ngo zasenyutse, dufite abana bamaze kwangiriza ubuzima bwabo, dufite rwose abantu benshi bamaze kwangiriza ubuzima kubera uru rukundo rushingiye ku busambanyi rushira umunsi umwe. Harimo igihe bishyirira mu rwawe bigahera uko mwanya urukundo waruzi ukagira gute rugashira. Abasore n'inkumi iyo bamaze gusambana maze umukobwa akavuga ati warubizi natwite, umusore ahita avuga ngo iwacu tubagira gute tubaterera. Ntabwo ari iyanjye, uko twahuye niko wahuye n'iki n'abantu. Urwo rushingiraho. Abagiriki bongera bavuga irindi jambo bita philos. Mu Kigiriki n'abasobanura urukundo philos babyita beneficial love mu Cyongereza. Ni urukundo rushingiye ku bintu. Umuntu ashobora kugukunda kuko ujya hari ukamugurira agacupa. Ashobora kugukunda kuko azi wawe akarya agahaga. Ashobora kugukunda kuko umuguriza amafaranga. Ni urukundo rushingiye ku ki? Ku bintu. Ariko bihindutse iyo ukeneye. Abanyarwanda bavuga ngo ukize bagira gute? Wakena bakagira gute? Bakagenda. Babandi bazaga baje kurya iwawe ntugatangazwe n'uko uyu ubuzima buhindutse, bafata inzira bakagira gute? Bakagenda. Muri uru rurimi rw'Ikigiriki bavuze n'irindi jambo rya kane bita agape. Musubiremo ngo agape. Abandi babone agape hose. Agape mu Kigiriki, mu Cyongereza ni God is love. Ni urukundo rutagira icyo ushingiraho. Ni urukundo rw'Imana. Nta naho warukura. Ni urukundo rudasanzwe. Ni urukundo rutagira icyo kugira gute rushingiraho. Agape ni urukundo rw'iki? Rw'Imana. Muri ubu buryo buno bw'urukundo rwa mbere, storage rushingiye ku muryango, eros rushingiye ku busambanyi, philos rushingiye ku buvandimwe, rushingiye ku bintu, na agape rushingiye ku Mana. Muri ubu rukundo uyu munsi turi kuvuga ari urukundo dushaka kuvugaho kandi rwiza cyane. Ni uruhe? Uruvuge rwose mu Kigiriki ni agape. Haleluya. Heza mugenzi wa kiganza mubwize mwifurije kugira agape. Unamubwira ati nanjye wifurije gukundwa agape. Reka tuvuge amen. Hari urukundo burya pirate. Ubwira mugenzi wawe urukundo pirate. Hari abatubwira ko badukunda batagira gute? Batadukunda. Mu Banyarwanda barabikabya bakanabivuga neza. Abanyarwanda bavuga mu buryo butandatu. Reka mbabwire, mu Banyarwanda kuko bavuga mu rukundo mu buryo butandatu. Urukundo rwa mbere Abanyarwanda bafite, hari urukundo rwa mbere bavuga ngo mpanirire. Ntagira gute? Hari umuntu wamuteze mpanirire ariko wampaye n'ibyo gusa ahora ateze iki? Amaboko.
n'impano igira gute n'umwima bizahita bigira gute birangira. Ni igikorwa rutavuze ngo bakunda ugeze gute ufite. Hari urundi bita maganya, umuntu agakundana nawe aganyaganya kugira ngo ugire icyo ugira gute umuha. Urukundo rwawe. Hari urundi bita urukundo manyanga, wowe ntabwo uzi kuri manyanga ariko kubera rw'uburyarya, ni urukundo rw'uburyarya, umuntu akabana nawe afite iki uburyarya. Uyu bakwita urukundo tubanye mfite iki impamvu, tubanye mfite iki, tubanye mfite iki. Kandi urukundo kuba mu bakirisitu, abiyita abakirisitu badasoma no ku gacupa, ashobora kubana nawe mu itorero, akaza no mu itorero mukabana, mugasengana, mukagendana, mukajya mujyana no mu cyumba cy'amasengesho, ariko ku mutima ari kuguhigi. Abantu bafata agacupa ndabakunda cyane, kuko we niyo akumaze kugahaga aragatisha Frederic nzana kwicura benshi ukagira ngo nibyo inzoga, burya aba yavugiyemo. Waba utamasatabiza muzabana, azagusengera, muzaserukana, uzamutumira gusure, uzagira gute. Tubanye mfite iki impamvu. Imana igiduhishira kubana n'abantu batubanye mfite iki impamvu, kuko hari igihe bigera n'ubuzi ukagira gute ukabura. Hari abandi bavuga, hari abandi inshuti bitwa za ntacyo bintwaye. Uyu nawe ntacyo ntawe yakugeza, ni inshuti niyihitira, bahita niyitana inshuti, ni inshuti ni nk'umugenzi uri mu nzira. Iyo ishobora kuba inshuti ya kabiri, iyo ishobora kuba inshuti ikuvuga neza muri kumwe, ariko mwamara gutandukana ikakuvuga nabi. Iyo ni ntacyo bigize gute bintwaye. Inshuti ya gatandatu ni inshuti magara. Iyi nshuti magara rero burya ifite agape. Iyo igusanze mu kibazo muragenda ikagukura, niyo ubabaye yifuza kubabarana nawe. Kandi iyi nshuti ntiyifuza ko wahangayika wababara. Ntacyo ushobora gukunda, ntabwo ushobora gukunda urukundo wowe rutakurimo. Yesu yavuze neza hano muri Yohana 3:16 ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege, kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo budafite. Muri Matayo 22:34-40 hada ngo kundisha Uwiteka umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose, kandi kunda mugenzi wawe kugira gute wikunda. Ese muri ibi bihe wigeze ugaragaza urukundo rw'Imana? Yesu arongera ati muri Matayo 5:43-48 anabivuga neza ati ndababwira ngo mukunde abanzi banyu, musabire abagira gute ababarenganya. Muri Yohana 1:20. Yesu ati mukunde, mugereka mukunda abantu, mukunde bose, ariko mukunda n'abanzi. Biragoye, turarivugisha, ariko gukunda umuntu uzi ko azakugirira nabi biroroshye, ntabwo biragoye. Tudafite umwuka wera ntabwo twabyishoboza. Yesu yarabishoboye, yabanye na Yuda, ari umwe mu bantu bacunga amafaranga, ariko ntabure w'itsiri. Uriya ko ntabure akomeye, babana imyaka 3. Yesu yarazi ko Yuda azamugambanira, Yuda azamwicisha. Munsubize yego nabahuriye ko mudasubiza. Yarabizi ntabwo yarabizi, yarabizi imyaka 3. Tekereza uwaguye imyaka 3 uzi ko Anthony azakugambanira ugapfa 2028. Uwo muntu wamugira ko ntabure w'itorero ryawe, wamwiyegereza ukamufata nk'uko Yesu amufata, wamuhunga ukavuga uti ntibishoboka,
nzemera ntungire no mu kindi gihugu kugira ngo uyu muntu atazabona. Ariko Yesu yarabizi kandi ntacyo washinja Yesu, nta n'icyo atakoreye mbe Yuda. Urwo nirwo rukundo rero Yesu atubwira, nirwo rukundo ijambo ry'Imana atubwira ngo mukunde abantu bose, mukunde abo bakunda, ariko mukunde n'abagira gute, ababanga. Yesu wenyine yabishobora. Pawulo nawe ahugura Abaroma 12:9 aravuga ngo urukundo rwanyu rwe kugira uburyarya. Urukundo rwanyu rwe kugira iki? Urukundo rwanyu rwe kugira uburyarya. Rwere kuba rw'Abanyarwanda ngo mpanirire, rwere kuba rwarundi bakuvuga ngo ni maganya manyanga tubanye mfite impamvu ntacyo bintwaye, ahubwo urukundo rwanyu rwe kugira iki? Uburyarya. Nimba ari yego vuga ngo yego, nimba ari oya vuga ngo oya. Uhakane bigira inzira. Ubundi si urukundo rukora iki? Urukundo rukora iki? Katurebe mu Bakorino ba mbere, sabe umushumba Frederico yegere hino atubwira icyo urukundo rukora. Mu Bakorino ba mbere ibice 13 guhera ku murongo wa 4 turageza ku murongo wa 8. Reka tubwire neza icyo urukundo rukora kandi agenda yitonze. 13 umurongo wa mbere. Oya, Abakorino ba mbere 13 umurongo wa 4 tugeze ku murongo wa 8. 13 bere ku murongo wa 4. Reka dusome. Yego. Kandi nubwo natanga ibyanjye byose ngo ngaburire abakene ndetse nkitanga ubwanje ngo ntwikwe, ariko singira urukundo ntacyo byamarira. Nta nicyo byamara na gito. Urukundo rurihangana. Genda buhoro. Urukundo rugira gute? Rurihangana ni icya mbere. Rukagira neza. Rukagira gute? Urukundo ntirugira ishyari. Ngo ntabwo rugira iki? Urukundo ntirwirarira. Ntabwo rugira gute? Ntabwo rwiyemera. Hari abantu usanga biyemera cyane. Urukundo ntirugira gute? Ntirwiyemera. Twakomeje. Ntirwihimbaza. Ngo ntirugira gute? Ntabwo rwishyira hejuru. Urukundo rwicisha bugufi. Ntirukora ibiteye isoni. Ibigize gute? Ntabwo tubisubiramo, turabizi mu mudugudu, turabizi mu ngo zacu, abakora ibiteye isoni. Ntirushaka ibyarwo. Ntabwo rushaka iki? Ibyarwo. Ntiruhutiraho. Reka da. Ntabwo ruhubuka, ntabwo ruhutiraho, ntabwo ntirutekereza ikibi ku bantu. Reka ntabwo rutekereza ikibi ku muntu, uramwifuriza ikibi, uvuga ngo runaka aragapfa, runaka aragakena. Ntirwishimira gukiranirwa kw'abandi. Ntirwishimira ko mugenzi wawe yaguye mu cyaha, ahubwo niyo yaguye mu cyaha urapfuka mukagira gute? Ugasenga. Hari abantu benshi bagwa mu cyaha, mugenzi wawe yaguye mu cyaha akaba abaye paje yo kuganiriraho, abahaze bose bakakuvuga ikiganiro. Abantu bagera mu rugo bamaze kurya bakakuvuga, bagera muri kabare bakakuvuga, bagera mu nama bakakuvuga. Oya, urukundo ntirwishimira ikibi cyabaye kuri mugenzi wundi, ahubwo rwishimira ukuri. Munyemerere rwishimira